ntabwo
gabo bigisha ba perezida b'u Burundi nabo gabo uyu munsi barimo ejo bundi muri 2015 bashatse gutembagaza intwaro ya Burundi nziza iranga ariko urupfu rwe nawe babaye nk'uru rwa Anne nawe nabo n'ubu ntabwo urupfu rwa Burundi nziza rusobanutse ntabwo rusobanutse 2015 hari abantu bashatse kurasa nkuru nziza amafoto yarafashwe ya perezidansi sindagira ku perezidansi Burundi ubujumbura se mugabo nzi mu Kirundo ngamenye i Muyinga n'igitega kugera hasi kubera kuri Duwate i Bujumbura nahageze rimwe ntabwo nakubwira ngo ahantu haza nahageze rimwe ariko amafoto ya perezidansi agenda yiboneye kandi yaturutse kwa Munyuza umuntu wayafoto bigaragara ko yari muri etaje bavugaga ngo ni ya domisiye ndayizeye ngo yari itaruzura yari donc ngo ku muhanda uri inyuma ya perezidansi ku buryo iyo uhari ureba mu gikari cya perezidansi ukareba umuhanda winjira amakorosi ari muri ibyo biti ukagenda ukagera munsi y'ikintu cy'ikirabyo perezida Nkurunziza yaparikagamo ijipo yagendagamo y'umweru ukazamuka kuri esikari uhinguka kuri za eya kondishoni nabibonaga mu ifoto kuri eya kondishoni naho yinjiriraga naho ngaho bagombaga kurasira Nkurunziza basi nayo ipasi Suicide encore à balancer ton décodeur TV dehors. Heureuse compliquée là, pas nécessaire. Aujourd'hui. Ariko mumbwire niba inyuma muri perezida zato nuko hameze naho perezida Nkurunziza yaparikaga ijipo y'umweru yagendagamo munsi y'ikirabyo akazamuka kuri esikariye hari za eya kondishoni hasi winjira muri perezida ubwo atanyuze imbere ahubwo yanyuze inyuma zambwe niba atari uko bimeze ibyakurikiyeho nimwe mubizi simbisubiraho so abo bantu rero uyu munsi muvuga ngo nibo babateze u rwanda abo bategeka u rwanda babateza niyo batayo ayoboye yari gitabara abo nibo bashatse kuziku ubutegetsi bwa Nkurunziza biranga abo ngabo nibo bagiye bica bamwe mu barundi uyu munsi utarondora kugira ngo byitirirwe leta abo ngabo nibo n'uyu munsi bahangayikishijwe no kubona u Burundi butegekwa n'umuntu badategeka cyangwa batavugiramo abo ngabo nibo batifuza ko uyu munsi u Burundi buba uko buri uko bumeze bakeneye kuhashyira umuntu wabo kandi nabo bafite aho bakorera nta kibazo kiri perezida Kagame avuga ngo uwo muntu ategeka bagate uhora yihishe ntabwo bazemera ko jenoside ikomeza kuba mu Burundi ngo bizashoboka urabyibuka irwahu bibiri yari igeze murahazi benshi baba abasirikare baba ari abadepite baba ari abayobozi bandi mu nzego za leta bagiye bicwa mu Burundi murabazi si ngombwa kuvuga bamwe mu mazina yabo murabazi ntabwo rero n'uyu munsi rero ntabwo wavuga ko hari imibanire iyo ari yo yose mwagira Burundi bwatanze uyu musaza ufungiye Leon Mushayidi ingurane ni izi ingurane u Rwanda rwabahaye ni u Burundi bwirukanye abahutu b'irwa bo muri za Ruhashya Ngenda Ndora hariya hafi y'umupaka w'u Burundi bari bahunze bari mu Burundi babasubizayo ku ngufu uyu munsi na babiri ku ijana babo bantu ntiwaba barashize arabamaze u Rwanda rwabahaye iki ibuka Nkurunziza avugana na perezida bari bakuvugana ngayo bahuriye i Butare ibintu byagiye biba kenshi u Burundi bugasa nk'ubwigura nk'ubutere ejo bundi hari abana bafashwe ngo ni aba FNL barabatanga babajyana mu Rwanda u Rwanda rwabahaye iki rwabituye iki i Burundi mukwiye gutera
kugeza uyu munsi abarundi kuva muri iyo myaka yose ya za mirongo irindwi uretse ko Habyarimana yabizamije akanga gutabara Perezida Kayibanda yari yavuze ati ingabo z'igihugu zitabara aho twari kwikemura Burundi Habyarimana uko yabigeje kurazwi ngo nayo mateka n'uyu munsi tuzira yanga gutabara ahubwo arabanga perezida wari ariwe ujyanwa mu basirikare we ariko mu gihe arimo kiyoboye abasirikare ntashobora kujya gutera u Burundi ariko icyo gihe byibuze abarundi bashoboye kuvukira mu Rwanda basubiye inkambi Kayibanda bubakira ishuri iririmba koreje yiririmba primeri na segonde arangije bahabwa uburenganzira bakajya kwiga muri za univesite ndadayi aho yaje kivugiza nubwo bamwe kumumena n'uburanye na ntakwereka perezida ndadayi ariko iyo amanama yaberaga i Kabgayi muri za mirongo inani na gatandatu na kane ni ukuvuga ngo mu Rwanda hari inkambi z'impunzi z'abahutu bari baragiye gashora na ngenda yitwaga Burundi kubera impunzi zari zarahawe uburenganzira zibanatura zarabaye abaturage ariko si uyu munsi wa none abahutu uko bahunze mu Rwanda icyenda na kane nibo bakaba keretse hari gutahaga niwe mbuzi hari inkambi y'impunzi z'abahutu b'abanyarwanda gute u Burundi bwakiriye abantu b'abicanyi batsembye abanyarwanda muri mirongo itanu n'icyenda bakabakirira muri mirongo itandatu na kane bakagera i Burundi bakahashinga amashuri bakiga bakajya no mu nzego za leta n'uyu munsi bakaba bakijya gusaba za pansiyo nko kuri leta y'u Burundi ariko abahutu bo bahungira i Burundi ari abahutu b'i Burundi bategeka bakabura inkambi y'abahutu b'abanyarwanda gute ese FPR iyo muyihaye ibyo iby'ikeneye mwebwe ikibaha ni iki ukuri nabyo mugomba kubitekereza na rimwe ndabivuga ndabisubiramo u Burundi buzaba butegekwa n'umuntu w'umuhutu utari nka Bizimungu bushobora kuzagira amahoro igihe cyose u Rwanda ruzaba rukiri ubwami bw'indatwa ntibibaho kiramaze uyu munsi barimo barirukanga kuri Congo n'u Burundi ambaye mutoro kuko niba iriya batayo ya Redi Tabara yatangiye kugira gusa nk'isabota ntabwo biri buhagarare niba nta gikozwe ngo uwo mugambi uhagarike na Tanzania ikibazo cy'abaha na Karagwe na Kigoma ntabwo cyane abantu bica imbabazi rusange murebe imbabazi rusange ku umwe imaze gutanga habaho mixage repressage mu gisirikare cya Congo imbabazi rusange zimaze gutangwa habaho izo mixage repressage zingana iki bamaze gutuma ku ngombani bangana iki ngo ntaganda ngo niwe wabafashe ubundi ngo Jean Pierre Bemba ngo niwe mwica yose miliyoni cumi n'eshanu umaze kwica miliyoni cumi n'eshanu z'abakongomani umunsi ni bande bicanye itsinda ry'abicanye mu karere bakomoka i Nyanza mu Rwanda ibyo ngibyo rero uyu munsi birasaba ngo abarundi bose ukuvuga ko batabizi ariko bameze kamwe mureke politiki na diporomasi abo bantu nta politiki na diporomasi icyabo ni intambara icyabo ni ukurwana hari icyo abantu benshi bibeshaho ibyo perezida Ndayishimiye avuga ni ukuri ariko icyo nagira